Iribagiza naramuka amenye ko ari musaza we w'umusirikare, uriya musaza we akamenya ko ababyeyi be bapfuye, noneho urumva yari yaragiye kwiga, ava kwiga ajya mu gipolisi, ubwo se utekereza ko yaba ari umusazi? Iyo nkuru Sha, iyo nkuru nayimenye numva uruhu runyurosotseho. Ahubwo turagowe. Turagowe mana. Ariko si ubu koko, reka mfate umwanya n'igihe byo gutekereza, turebe ikintu twakora bitabaye ibyo. Ariko ngomba kubimenyesha na Frank. Frank buriya aracengera kandi ajya ashobora gukina affaire nk'izi ngizi ku buryo umuntu yamenya ukuri nyakuri. Ya, amaraso. Amaraso ni ikindi Amaraso. kindi aho Rugemana yahuye na musaza wa Iribagiza, bikarangira Rugemana yivuyemo bakamufata. Reka nze nkubwire uko byatangiye kugira ngo yivemo umucu. Sana ka gatebe maze ugashinge hafi aho, mbikubwire byose uko byatangiye kugeza ubwo Rugemana yivamo, bikarangira bamufashe umushu. Uhawe ikaze ku iyi channel ni iyanyu. Murabizi neza ko iyi channel ibagezaho bino biganiro ndetse ari iyanyu n'umuryango mugari wanyu, abasheri. Noneho rero nawe mushyashya, reka mbanze nakira abantu bashyashya, abantu banjye mwebwe muhasanzwe muri abantu b'agaciro. Abashyashya, abashu, mumeze mute? Mubanze murebe aho hasi handitse ijambo "subscribe", muyikandeho, munafungure n'inzogera kugira ngo bino biganiro ntibikajye bibacika umunsi ku munsi, kuko murabizi neza twebwe twigerera ahantu kuri terrain bari gukina, kandi tubifitiye uburenganzira kugira ngo dutangaze ibi ngibi, tubanza tukabisaba bakabitwemerera kubera ko tuba duhari. Rero narababwiye ati uyu ni umuryango mugari wa Big Family, nta yindi channel usibye ino channel yanyu ibagezaho amakuru agendanye n'inzira y'umusaraba. Izindi channel zose zizaba zibabeshya usibye channel ebyiri zonyine, inyuraho filimi ndetse n'iyi ngiyi. Iyo utakoze sub ku iyi ngiyi uba uri guhomba, ugafungura n'inzogera, ndetse na videwo yaba yagushimishije ukareba aho hasi handitse "like", ugakanda, ukajya no muri comment ukatubwira icyifuzo cyawe, mukunzi wacu, si by'umusheri. Rero ntabatindiye ku nkuru nzanye kandi itohoye neza, ifite isuku n'umucyo, nigaragaza ko Rugema yahuye na musaza wa Iribageza. Murabibona neza hano ku iyi foto, murabona ukuntu Rugema ari kureba nk'igisambo. Abashusi mwishimye, Rugema none ari kureba nk'igisambo pe. Ako we abasheri, njye ndumva nishimye kuba Rugema yahuye na musaza yari bageze. Rero ino videwo ndetse kino kiganiro ni ikiganiro cya mbere ubonye hano kitakubeshye, kikubwije ukuri. Ndetse abashu abishimye ni munkande, nimureba aho hasi kwi channel yanyu mubanze mukore sub. Reka nze mbabwire ukuntu byatangiye byose. Ariko mana ndabakunda. Sorry, mumbabarire disi, ni nibagiwe gusuhuza ba bantu bacu badukunda umunsi ku munsi. Abanyarwanda mumeze neza, Abarundi mumeze neza, Abakongomani mumeze neza, Abagande mumeze neza, Abanyakenya mumeze neza, Abanyatanzaniya mumeze neza, abadiyasipora bo simbibagiwe, namwe mumeze neza. Ako mana, Abanyarwanda ndabakunda mwese, mbega ndabakunda. Abari mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba ndetse n'umujyi wa Kigali, muri abantu b'agaciro aho muherereye hose mubasha kumva ibiganiro byacu bigendanye n'inzira y'umusaraba, sibyo? Mumeze neza. Rero narababwiye ngo nta wundi muntu uzigera uguha amakuru ya nyayo. Ubwo Rugema yahuraga na musaza wa Iribagiza, mbaza ngo havuzwe iki? Umusheri wazanye agatebe ugashinga, zana agatebe, nibyo mba nshaka kubabwira, sibyo? Abashu, uzanye agatebe ukicara ukumva ikiganiro neza, icyo bita kukubonjesha cyangwa kukumvishaho, ibi nibyo mbabwira. Nariyemeje neza, ndagenda aho bari gukinira, mbisabira uburenganzira, barabinyemerera nta kibazo, kandi iyo bari gukina mba nemerewe kuza nkabibabwira, abasheri, sibyo? Kandi mwese ndabizi murabikunda. Rero mureke mbasaba akantu kamwe duhite tubikomeza, sibyo? Abasheri, ntimubabare, murebe neza aho hasi handitse "share". Nimba bamaze gukora subscribe, ino video muyisharinge ku bantu benshi, ndetse muyishyire ku ma status banyu kugira ngo bamenye ino nkuru y'uko Rugema yagize ute, yahuye na musaza wa Iribagiza agafatwa, nabo babyishimire. Aho hasi handitse "share" urihita ukanda ubone za WhatsApp, ugende ushyire kuri status ndetse no kuri Facebook. Kino kiganiro wagipostingaho nta kibazo, dukomeze twagure umuryango mugari wacu. Rero ntabatinde, reka nze ndase ku ntego kuko nicyo cyanzanye. Bakunzi banjye, mujye munyihanganira please, sibyo? Ndabakunda kuko tuba dukwiye kubanza kuganira, kuko tutabanje kuganira. Nibyo mpora mbabwira, mujye mureka tuganire, sibyo? Sibyo abashu? Mujye muri comment mushyiremo udutima. Rero Rugema, murabona neza ko ino foto nayo yafashe bari gukina, ari kumwe na musaza we Iribagiza. Murareba neza ko inyuma hari abantu, yari mu muhanda. Ese byaba byaragenze amahoro? Ese Rugema yaba yaramwikuyemo amahoro? Rugema ntago babashije kumenyana kubera ko yari umupolisi, ntago yigeze aho ari, ariko baraganiriye nyine. Ariko Rugema n'amaso yiwe murabona yuko yari ari kureba ku myenda ye akagiramo ubwoba nyine, yari ivuga ati noneho yaba amfashe, ariko ntabwo yamufashe nyine. Ariko Rugema ari mu iperereza nyine, uwo mupolisi babaye inshuti, urumva nyine agiye kumwinjirira. Murabizi neza ko abapolisi bagomba kukwinjirira gake gake nk'abantu baba barize ibintu, akakwinjirira akakugiraho inshuti, ndetse ukazivamo uzi neza ko utivuyemo. Rero bantu banjye, iyi niyo nkuru nari mbazaniye, inkuru ya nyayo. Mureba aho hasi, ndetse nawe mushyashya dufashe ukore sub kugira ngo iki ikomeze izamuke. Channel yanyu ni iyanyu, ikomeze izamuke, twuzuze 10,000, twuzuze 10,000. Rero ushaka kudutera inkunga cyangwa kwamamaza cyangwa ushaka kutugira inyunganizi uduha, watwandikira kuri WhatsApp yacu 0788975237. Ndayisubiramo: 0788975237. Iyo ni WhatsApp yacu. Ushaka kuduhamagara waduhamagara kuri 0794406335, 0794406355, ukaduhamagara ari ibintu mbega bifite umujyo, sibyo? Murakoze. Kandi abantu baduhamagara ntabwo tubiyamye, ariko mujye muduhamagara hari inyunganizi cyangwa inkunga mushaka kudutera cyangwa hari ikindi kintu kigize nyine kimeze. Ariko kudusuhuza mujye mutwandikira kuri WhatsApp, tuzajya tubasubiza. Kandi turabizi neza ko muri abantu b'agaciro ndetse gahambaye kuri twebwe, kuko mudahari natwe ntabwo twakora, sibyo abashu? Sibyo? Ciao, ndabakunda. Rero ndaje mu kanya mbaye ikindi kiganiro cyiza cyane cy'ukuntu Iribagiza yaba ameze neza kuri bijyanye na bya bindi byose muzi. Utarakoze sub uri buhombi.